Kuvuga, sibyo? Urankunda? Ndagukunda. Mbafashe tugira gute? Fasha tugira gute? Niko wakigabo kuva na kera. Ubu jewe nyine, jewe. Eh, Rwose mbabarira. Wakigabo we. Jewe naje gutereta nk'uko nawe wowe uri umuntu w'umugabo koko. Urabona iki cyuma yahita amurangiza gicu. Uyu mugore wanjye niwe mwiri waje gutereta Rwose mbabarira. Nta mugore ugira. Ndamugira nawe. Mugabo rwose mbabarira. Mugabo rwose mbabarira, ndakwinginze. Oya, ndamwica, ndamwica. Mugabo wanjye, ndakwinginze. Ndamwica. Mugabo wanjye, ndakwinginze, ndagusabye. Ngira ndamwica. Kera hariya. Tubabarire, tubabarire. Mbabarire, mbabarire. Reka nicare. Hasi nakuye amafaranga, ariko mubabarire mugabo wanjye. Mbabarira rwose pe. Mbabarire. Usanze hari ikintu Mbabarire rwose. nakoze. Urabona icyuma, ndamurangiza, ndamurangiza, ndamurangiza. Reka nyaguhereze. Dore amafaranga vuba vuba. Amafaranga vuba vuba. Amafaranga rwose nahinduka amafaranga hano, urumva? Mugabo wanjye rwose mbabarire, ntabwo Amafaranga afite imbere n'inyuma, akira ariko nanjye nsigaye nagatike ntahebwa. Yamuha yose, yamuha yose. Ubu ndataha se n'iki ko nahaza agakenke hari? Mwana yayandi, mwana yayandi, yayandi, yayandi batakukumva. Baguha amafaranga, ariko ubabarire. Ubwo rero wakigabo. Ntabwo nzabyongera. Ziba wakigabo, urumva nzongera kukubona muri uru rugo n'umunsi wa rimwe. Ubundi se ko Nzaguca amaguru. Haguruka ugende, haguruka ugende, batakwicira muri uru rugo amaraso Sigara n'ingofero, sohoka vuba. Mwampaye ingofero yanjye. Uzongera Genda, kugaruka hano. amaraso atandatu. Sohoka, sohoka, sohoka. Iruka, iruka se. Ntabwo uzagaruka we. Wajya yanegeza umugore. Gakondo sha, ngwino, ngwino, ngwino iki. Yewe, cyakoze. Tuyamuriye mu bwenge kabisa. Bonariza Urasaza yanjye. yari ufite amafaranga. Nanjye mpereza yanjye. Shyira wowe ni bibiri. Zana nanjye yanjye mereza. Kuba nta mushomeri. Aya nanjye n'ayanjye, urumva. Aya najya. Mujye mujyana mu rugo. Nose ko mutangiye kugabanya menshi, nta mugabo ushyira amafaranga mu Ari diru ni maboko. iyacu twese. Ngeze ko mu maduka. Ariko sisita urira wigira gutyo, wayatunikiye. Ntabwo mbishaka, njyewe mufate amafaranga yanyu. Kandi uyu mushiki wacu Ndashaka 2000. Wayihoreye, wayihoreye niba utayashaka. Cyangwa kano kazi ari uyu ugakora. Aya bazamufata ku ngufu. Yise ko bazamufata. Agera hafi. Uyu we kuko ari n'umusore, uyu kuko ari umuhungu. Ase kuki mufata nabi kandi ari umukobwa kamwe mu Uretse mahanga? uretse umva, ahubwo ukuntu bimeze, urumva wowe ujya uteka gusa, tuzajya tukuzanira amafaranga, urumva? Muri mugire ikibazo ahubwo wowe. Dutekera tujye duhaha. Nawe dushaka Ariko izi nzara amafaranga. Abakiriya. Eh, Njye mfite uwa mbere. Inde. Uwo bita Karori. Aha. Karori ndamuzi. Ejo nzamuha. Saza sha, twagikuyemo twihuta. Babwira ko turanye n'umukobwa oya, ufite amatayi baduha amafaranga. Ifite botike. Aha. Tukabizana kuri tansi. Eyira. Ari abantu b'abasaza twaje waba akazi. Papa nkaje yahagira bigenze bikora. Banza amavuta, amata yabyaye amavuta. Byabaye ibyuya. Ibimbaye. Rero papa wawe ni umusirimu. Uzi ibimbaye wowe? Papi, papi, uri umugome, uri umugome papi. Bigenze bite se kandi? Reka nkubwire, nuzi papi duhurira hahandi, nkamubwira nyine ko nyine ibintu byagutanye, nawe wari uhari, nawe ahita ambwira amanimero. Muzehe yakoze akazi, urakibona icyuya. Ubwo nagiye. Ikibazo gikomeye cyane. Urumva tumaze kuganira amakeya, turasomana ibintu byose, none noneho Ni muzima ahubwo muzehe wanjye ndabona umukoreye. Tumaze kuganira neza, twemeranijwe, ambwira ko azampa urukundo, akansazisha, akamfata neza, akamakeya, nkagarura ubwenge. Igihe arambwira ati: "Ngwino rwose nanakwakire mu rugo." Urumva igihe maze guhaguruka, nahise mpura n'ikigabo kimeze nka Goriyati gifite inkota Oya. kiyatwariye, urumva nubwo cyahise kiza gihita kimfata gutya, urumva. Urimo urangigiramo. Abamfatiye inkota, urumva, abamfatiye inkota ngo anyice, noneho urumva. Ni ukuri ndava muri uru rugo rwanyu, ndava muri runo Amaze rugo. kufatiraho icyuma, inkota hano, urumva. So yaranyishe nawe we. Wamuhemukiye, wamuhemukiye. So yaranyishe. Ya nkota agiye kuyinyinjizamo, banyaka amafaranga yose nari mfite, 100,000 byose Erega nawe wasizemo ubusaza. Urumva utatinze muri feruje? 100,000 byose. Papa bayatwaye amafaranga. Ariko ubundi muri vizo ninde muntu ukiganirira n'umugore muri salo? Mvuyeyo niruka. Hamwe wakoresheje inka ejo bundi bayatwaye. Waceceka yose nje n'amaguru kugera hano Gakenke, hano Gakenke niho. Witwaye nabi. Nzamutse Shyorongi n'amaguru, za Kirenge n'amaguru. Papa wawe yikubeshya, yazanye ajyanye intege nkeya. Urumva atatinze muri feruje? Urumva atatinze muri feruje? Uri umugambanyi. Oya, njyewe nzabyikira, reka nkubwire. Oya, wabonetse kuntungura urutoki. Nzagutema kandi papi, mvira mu rugo, papi, mvira mu rugo. Ndakubaha, ndakubaha nyine. Viwanjye. None se Oya, genda papi. Iyo ni imvura se cyangwa ni icyuya? Umva se, ubwo ni amaze kugira ngo utangurira ryacu. Murabavandi. Muraho. Amakuru ra? Sasa nta cyari kitumye tubahagarika, hari akabazo kavutse mu murenge wacu. Ikiraro cyahuzaga umurenge wacu n'umudugudu hano dutuye nyine cyagize ikibazo. Ubu imodoka yaciyeyo y'ikamyo iremereye igushamo ikiraro hasi. Ubu nta muntu uri gutambukaho cyangwa imodoka iceho. Mbese nyine ikiraro gihita Igihari rero, twebwe umurenge wadusizeho kugira ngo tugende n'igihugu, kugira ngo tugende dukusanya contribution. Contribution muzi icyo ari cyo? Ntabwo bavuga contribution, bavuga contribution, umusanzu. None se ndabona muri aha ni iwanjye, ni hafi hano, ubu twari turi muri karitsiye aha ngaha. None mwagennye amafaranga, igiciro nangahe, turabahangahe? Ni ugutanga amafaranga yose mufite mushaka tukubaka igihugu. Ariko nanone kuri ibyo barabungukira, ayo utanze bakubira kabiri. Ntimugire ikibazo. Kuvuga ngo Ukuvuga ngo ngenzanye senkani amafaranga ariyo 100 ku murenge bavuze ko urajya utanga amafaranga, niba utanze 5 uzabona 10, niba utanze 10 uzabona 20,000. Urumva ko harimo inyungu. Ni ukuvuga ngo njyewe bankubira bakamugura. Yes. Cyane rwose. Noneho iyo ugiye ku muntu nkanjye nka Gakire, ubundi n'aho bose baranzi, njyewe ubundi ibikorwa bya leta byose ndabishima, barakora. Erega baranzi n'aho bose. Njyewe ariko amafaranga ni nkangahe buri cyangwa ni uko uzana amafaranga ufite, warangiza tukazakubira. Ibyo bintu ni byiza. Amafaranga yo reka mbe mbahaye 5. Oya. Ibyo kiraya kugura ka esanse. 5 rero ni make. Ubu se 5 wazunguka igucimi gusa, wongera kugira ngo bazagukubire. Aya se aya ni aya ka esanse kugira ngo n'uburyo kinajya yose yashyireho bazagukubira kabiri, nta kibazo. Bivuze ngo bihuriremo. Ariko sha esanse ishobora kubirimo. Umva, n'ubundi ni ukwubakira igihugu cyacu, mwakira ubwo nyine. Uko ni uko. Amafaranga Nangahe? 30,000. Witwa? Yitwa Kisive. Inyana. Bivuze ngo uzabona 60,000 byawe. Kandi noneho indi nyungu, ukoze icyaha ntabwo bagufunga. Nkawe urugero ufashe nk'umwana ku ngufu, ntibazagufunga bitewe n'umusanzu watanze. Turangize none se naho ayo ngayo arahagije. Ubu ni uyu nguyu nawe. Njye numvaga wenda twarekeraho n'abandi bakagenda bashyiraho. Nawe tanga yawe uzabona inyungu yawe kuri kabiri. Ntacyo, erega igihugu ni icyacu twese, twese nk'abanyarwanda tukakiyubakira. Noneho ongeraho aya ngaya, mwongere. Aya ni make. Ufite inzu ingana kuri 500 koko. Aba ni inyungu yawe bazakubwira kabiri. Ni abana bakeneye umuganda. Niyo nagendanye nasohotse gutya mu gipangu. Aya ni make, nawe bakungukira. Oya, hano iwanjye n'ejo waza hose. Niyo mpamvu uzana nayo kugira ngo uzabone inyungu nyinshi. Ni ukuvuga ngo n'ubu nkazana ibifaranga kuri konti Nka miliyoni. Ugaterekaho. Bazagukubira kabiri. Okay. N'amafaranga murayandika? Nta kibazo. Ariko ko mbana musa n'abanyamitwe baje. Oya, humura. Twe turizewe. Mufite amakarita abaranga? Nta kibazo. Twe dufite. Yewe rero se ntuzunguke. Noneho yose do nta kibazo. Uyu njya nsa n'ushaka ukuntu, nsa nk'ushaka kumumenya. Zana amafaranga. Reka yose nyaba. Yeah. Yose muyatware. Yo yabare Zana, nta neza. kibazo. Nta kibazo. Reka yose nyabahe. Nta kibazo, twiyubakire igihugu. Witwa? Gakire inaha bose baranze. Ubundi kubaka igihugu ni inshingano zacu nk'Abanyarwanda. Muhumure, bazabungukira. Hanyuma murakoze. Mwaduhaye nimero zanyu. Nimero. Mwandike 002555110. Sawa, Tuzabahamagara noneho. Tuzabahamagare, nta kibazo. Tuzabahamagara tubabaze Yego. aho bigeze. Yego. Amakuru shishu, meze ute se? Windakara, ntabwo ari njyewe. Ariko wabonye ukuntu wampemukiye. Ni umugabo wanjye, ni ibintu byatugwiririye, ntabwo nari nzi ko umugabo wanjye ahari. Oya, warampemukiye. Ni ukuri. None se nukumva- ko wari wambwiye ko nta mugabo ugira, najya kubona nkabona umugabo wawe anguye hejuru, ibintu byarangiye, hasigaye akanya gato ugahita umugabo akagitangwa hejuru akamfatiraho inkota. Aha ni ukuri. Buriya ntiwampemukiye ko? Ntabwo nabikora, ni ukuri, mbabarira. Sinakijwe n'amaguru. Ntabwo wari uzi ko ufite umugabo se? Oya, nari mbizi ko mufite, ariko ntabwo nari nzi ko N'udufaranga nari mfite nari maze kugwa twose agahita ajyana. Noneho rero- Dore agiye kujya mu Burundi, uzaze uzagaruke. Arererere, Agiye kujya mu rugendo. Oya, imbu unkunda, imbu nshaka, njye mfite iwanjye, nta mugore ngira. Uzaze mu rugo iwanjye. Ikimenyimenyi nk'ejo nta naho nzajya, nzirwa mu rugo. Uzaze mu rugo, kuko n'ubundi naketse ko wangambaniye. Sha, uzaze shusho. Oya, njyewe uzaze iwanjye. Wazaje se ko dore agiye kujya mu Oya, oya. Burundi. Rwose nkundira uzansure nanjye mu rugo iwanjye, nanjye mfite aho. Agiye kujya mu Burundi, azagaruka Umva ejo chérie. Rwose reka. Uzaze rwose. Oya, uzansure. Tuzabipanga. Sibyo? Oya, uzaza se? Tuzabipanga. Ngaho mperekeza, nanjye ngiye kwa Munyankindi hariya hirya, ariko uzaza. Ngwino ngwerekeze. Mperekeza uhangeze. Masha, warabyibushye. Uraho. None se ko ndeba muri kugenda nk'abantu muvuye ku ishuri, mwaho mwatangiye kwigana? Tuvuye ku murenge mu nama, ubu bagenzi bacu dutandukaniye hariya hirya inyuma. Umurenge? Umurenge habaye inama? Habaye inama. Uzi ko bya bintu ari byo ntayimenyesha. Tuvuye mu nama ubu tubona. Inama ko inama ko ntige. Niyo mpamvu ntayimenya, ubundi inama zose ndazitabira. Ariko nabonye n'abandi bantu, hari abagabo duhuye mu kanya hano bavuga ngo bavuye mu Ni ukuvuga ngo murenge mu n'ubundi nama. hari abandi bagenzi bacu dutandukanye hano hirya, bagiye baca nyine inzira zitandukanye. Ni ukuvuga ngo mwaganira ku bintu bijyanye n'ikiraro. Urumva. Ikiraro? Ikiraro cyacitse ngo kiri hano hafi. Oya. Muri uwo murenge niba ari ikiraro kinini tugira kingana nk'aha ngaha ubone n'umuferege. None se hano ko nta n'umugezi uhaba, ikiraro kivuye? Ko shaka ko ntabwo ubeshya. N'umurenge se n'igihe umazamo ntabwo uwuzi? Hari ikiraro wigeze ubonamo? Umurimo ni kino. None reka njye mbahamagare, reka mpamagare aba bagabo mwumve ibyo bivugira. Bababwiye ibiki se kandi? Twari turi gutanga amafaranga y'umusanzu wo gukora ikiraro. Reka numve. Bahamagare, bahamagare. Ashwi da, nimero yabo nibaho. None se byagenze bite ubundi? Ba goronome. Ntiwanyemeza ko ikiraro gihari? Oya, mwirwana, mwirwana. Noneho rero uvuye ku rugendo rumwe se? Noneho tugenda. Ni bande? Umva, nanjye nashidira. Urampereza, urampereza, urampereza. Ahubwo wirwana. Wirwana. None se njye so umva. Amafaranga yanjye yose yo mu rugo. Umva nkubwire. Uramereza, uramereza. Se ntabwo mwari muri kumwe? Nanjye ntashidikanya. Uramereza mama. Oya, umva mbabazi, ntabwo mwari kumwe ubundi, ntabwo ko muje museka. Uyu mugabo yanyumvishije ukuntu imbere ari uramereza. Tujyane mujya kugarura. Twabura rero ukwiye kwisubiraho. Biriya bintu dukora ntabwo ari byo. Ibintu dore ibintu bimaze kudushyiraho byose, nta kintu tugitunga, inka waragurishije inka eshatu zose. Reka nkubwire, ubu noneho nabonye aho nkura, nabonye agakobwa ka metero na santimetero 75 gafite ibiro 50. Urumva ubu 50,000 nari nsigaranye ndabijyanye, byakunda byakwanga ndayamuha, nibyanga ndabireka, nibikunda naho ndabireka, ariko jyewe ubu nafashe vitesi. Ibyo 50 ntabwo twabura ikintu. Shakira ya shati yanjye. Oya, oya, uretse. Nadesize ndayamuha. Urabizi yuko nkuba. Oya, ahubwo bihagarikira aho ngaho ubyihorere, ayo mafaranga turebe ikindi kintu tuyakoresha. Wiki? Turebe ikindi kintu tuyakoresha. Reka nkubwire rero shaka, urumva? Reka mugagenda kugira inama nk'umubyeyi wanjye kandi uzi ariko wa mukaritasi ubundi ugira inama nkande ku manyoko, kandi gahunda yakwihanije igihe kiri. Ungira inama warambyaye ku manyoko. Turi kuganira. Utuganira iki? Utuganira uzi kujya kuki utagira inama nyoko? Nyoko noneho ngo akunde tubana akaramata akisiza nka kuri, ukaba uri umuzana uzi kuba warabanye n'umugore imyaka ingana kuriya wajya ukamubura. Tuba turi kuganira, dore inzara yaratwishe. Nyoko yantaye utabona iyo umubwira tukamugumana hano tukabona neza ntane ngo agende. None se ko uragira ngo ngire nige, uragira ngo nzaninde guturika je hejuru? Bareka tuganire. Ndakushakira ishati. Ntukajya uza unyihobereshwa gutyo hayi. Gusa ubu nkugize. Ugize ndetse uraza umuhobera urambiwe. Ubu muntu bwabashizemo. Uzi. Maze iminsi ngushakisha. Narakubuze. Aho mboneye. Uko ndyamye nkakubona mu ndozi. Mu gitondo nkabyuka ngushakisha nkakubura. Ariko ubu noneho. Oh man shim. Uzi. Urukundo rwaraje rwuzurana aha ngaha. N'aha ngaha rutangiye kuhajya. Nkagushaka nkakubura. Ariko ubu noneho. Ubu ndi kumva ndi mu mashini ndi kugenda mbyibuha. Gusa ubu noneho gukunda ni icyaha. Nubwo yaba ari icyaha. Njyewe nakemera nkagikora wenda sinzabonera. Pe. Umva ntukagitetse. Gusa urabona wowe nagukunda wowe. Gusa ubu ngubu mbaye icyo usibye ko abakobwa b'iyi minsi. Urabona we ubona njye nari umuntu muto. Reba nawe. Umva wintera umwanya. Ukigendesha ubwo bukweto bwawe ubwo. Nasa abandi bagendesha umunwa. None wowe yanjye wumva ibyo nkubwira. Urumva? Iki? Noneho niba wanze ko dukundana. Ndagira ngo ubwire neza. Ugenda ubwire bisaza byawe urumva? Bari abatekamitwe. Urumva? Bagenye. Iyi karitsiye urayireba neza yose. Nzagira n'umwe nongera guhura nawe hano. Niba wanze kunkunda nanjye urumva ubabwire ngo imitwe yabo twarayimenye. Bagenye. Ubabwire neza bacike mu ikaritsiye. Noneho nzahure nabo. Noneho nzumve nawe ikintu cyabo cyakandagiye. Umva narambiye kumva amagambo yawe. Basaza banjye uvuga ko uzabaca muri no quartier. Ntayo bateze kuzacikamo kuko cyambere ntago uri umuyobozi wo muri no quartier. Uri akantu gasanzwe. Genda. Ninjye noneho bagenge ninjye nabo. Sawa. Sawa. Ah, chérie. Muraho. Muraho. Makuru. Ni meza. Nyine rabizi. Twavuganye byinshi kuri telefone. Yego. Twabirangije. Shaka nyine ko tubishuti. Cyari bisanzwe. Igihe mfite iwanjye. Ntabwo nakwirirwa tujya mu marojo. Tuze tugenda tujya iwanjye ubundi Nyine urabona. Yego, ko nanjye nkunda iwawe. Iyo ugiye, iyo tujyanye iwawe biba byiza kuruta uko wanjyana muri wewe. Gusa nyine wambwira nyine bike ndafite, yenda nko ku biciro, urabyumva kamwe. Ariko rero nawe urabona ko ntureba ukuntu umeze. Cyane. Ariko shaka avance y'10,000. By'avance cyangwa byose? Oya, 10,000 bya avance. Akaya nta kibazo numva. Hanyuma nyuma ukaza kumpereza nyine. Ayo ngayo ndumva nanayafite hano neza, hari nabyiteguye ariko. Ufitemo n'amadolari? Hari n'amadolari arimo buretse. Okay, aba ariyo ubanzirizaho none. No mu rugo amadolari arahari. N'aya madolari urayatwara, ndaguha n'andi madolari ubundi. Nanjye ndebe. Noneho urumva ndashaka ko tuba inshuti ya buri munsi, ya buri cyumweru, byaba buri kwezi. Yego, ko buri munsi ahubwo ndahari, ndeba buri munsi kabisa. Urumva se, njyewe rero mfite iwanjye ntabwo Ikibazo. Munini birangira mfite. Nta kibazo rwose. Si byo? Tugende rero none. Tugende. Sawa rero, tugende.